Imyigishirize yita ku bumenyi bw'imbamutima n'imibanire ikubiyemo ubushobozi, indangagaciro n'imyumvire abanyeshuri bakeneye kugira ngo batsinde amasomo yabo kandi banitware neza ku ishuri no mu buzima bwabo busanzwe. Inyandiko ngenderwaho ku bumenyi bw'imbamutima n'imibanire, ku myigishirize y'ubumenyi bw'imbamutima n'imibanire mu mashuri y'incuke no mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza, igaragaza ingeri zirindwi z'ubumenyi bw'imbamutima n'imibanire ndetse n'ubushobozi 14 bukubiye muri izo ngeri. Ni ukuvuga ko buri ngeri ikubiyemo ubushobozi bubiri. Abarimu benshi ntibashobora gusobanukirwa neza n'ingeri z'ubumenyi bw'imbamutima n'imibanire. Nibyo rwose, hari indirimbo yahimbwe kugira ngo ifashe abarimu kurushaho kwiyibutsa no gusobanukirwa n'ubumenyi bw'imbamutima n'imibanire bwigishwa mu mashuri y'incuke no mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Ngaho nimuyumve, izarushaho kubafasha mwese. Nimuze dusobanukirwe n'ubu bushobozi bw'imbamutima n'imibanire bukubiye mu ngeri ndwi, buri ngeri iba mu bushobozi bubiri bubiri, bwose hamwe bukaba ubushobozi 14. Ingeri ya mbere ni gutekereza, ikubiye mu bushobozi bwo gukoresha inyurabwenge n'isesengura ryagutse. Ingeri ya kabiri ni imbamutima, ikubiye mu bushobozi bwo gusobanukirwa n'imbamutima no kugenzura imbamutima. Ingeri ya gatatu ni imiterere ya muntu, ikubiye mu bushobozi bwo kwiyubaha, kwigirira icyizere no kwisobanukirwa. Ingeri ya kane ni kugira icyerekezo, ikubiye mu bushobozi bwo kwigira, kugira intego, kugira intego. Ingeri ya gatanu ni gushyikirana no kumva abandi, ikubiye mu bushobozi bwo gusobanukirwa n'igihe urimo, gukora igikwiye, gukora igikwiye n'impuhwe. Ingeri ya gatandatu ni imibanire n'abandi, ikubiye mu bushobozi bw'ubufatanye, ubufatanye no kubaka imibanire. Ingeri ya karindwi ni uburere mboneragihugu, ikubiye mu bushobozi bwo gukumira, gukemura amakimbirane n'inshingano mboneragihugu. Sinshidikanya ko aka karirimbo kagushimishije. Njye kamfasha kwiyibutsa ingeri zirindwi za SEL n'ubushobozi bw'ubumenyi bw'imbamutima n'imibanire uko ari 14. Ndizera ko nawe izagufasha. Ushobora gukomeza kuyiririmba inshuro nyinshi kugeza igihe uzayimenyera nta kibazo.